Okay, right. So turatangiye pick production, the sound video label, they are so there because everywhere we there. Hewe uri kuraraba, please kora subscribe. So subscribe to this channel Gihanga TV1 Gihango and then share and comment please. Naje gusanga kubera ko naje muri akazara abandi bagakoraga baragatangiye n'ibyo ariko kukanoza byarabananiye. Rero biriya bintu by'abantu kuba uri kuvuga filime kagucika no kuvuga ngo ntago impamvu filime gucika ari uko wavugaga ni kubera ko butazi ibyo uri murakora. So ikindi kintu cya kabiri biriya byo kwicara abantu bapozinga filime bayisubiza inyuma just because they not understanding what they saying, ntago basobanukiye icyo bavuga, they doesn't know how to put language from language to a language, ukuri ururimi rumwe mu rumwe urushyira mu rundi. Tubahaye ikaze nshuti bakunze Igihango TV, ari nako dukomeza kubifuriza kugira ibihe byiza, tunabibutsa ko gukanda kuri subscribe ari ibintu byoroshya kubona inkuru zacu kandi natwe bikatugirira umumaro. Bityo rero ushobora no gukanda kuri like, ubundi ugakanda kuri share, ndetse ukadusangiza n'ibitekerezo ukanze kuri comment, bityo ibintu bikagenda neza. Uyu munsi twasuye umugabo uzwi cyane mu bijyanye no gusobanura amafilme, ukunzwe na benshi, witwa PK cyangwa se umwite Patrick Kimasa, ariko akabazwi cyane kuri PK. Reka rero mutunge mikro bityo tangira twibwira neza, ubundi twinjire mu kiganiro neza, ariko turaza kugaruka ku buzima bwe, tugaruke no ku bikorwa bye muri rusange. Ibyo nibyo turi buze kwibandaho. PK, tugwaye ikaze. Murakoze cyane kuri mikoro za Igihango TV. Ni kuri YouTube abantu muramutse munabishatse nanga mwatangira gukora subscribe, mugakora comment kuri bino biganiro, and then you can start sharing kugira ngo bigere kure. So twubake industry, tujye turemerana mu buryo kugira ngo abantu dutange twongere view. Okay, nanjye mukanya nimva ndahita nkora subscribe kuri Igihango TV. Okay, murakoze. PK nari mvuze ngo ni Patrick Kimasa, nibyo cyangwa nibeshye? Aho ngaho warumpimbiye, ariko amahimbano n'ubundi nta hataba. Ariko ntagaro amazina yanjye ni Karemera Hassan. Okay. Yes. PK bivuze iki? Ya PK production, PK harimo ibintu byinshi cyane nababwiye, harimo a professionalism of what I'm doing. Hakabamo K ni ku mazina yanjye ya Karemera. Ariko nanone PK, yes. PK ifite mu production, ifite some protection of its own activity. PK rero ifite ibintu byinshi cyane hagarariye. Ariko nanone PK nkanayikunda kubera ko na gace na n'uruhurirane rw'amagambo wagize His Excellency President of the Republic Paul Kagame. Nkabana natangije mbere ejo bundi nkanishima cyane aho mbonye ko what of my logo name yaje kujya ku kirango ya kingofero kimyambaro, so jya ku kirango cya kizwi, so which mean ko natangije ikintu mbere right now gifite value. That's why I like it. Ni nge wa mbere wumvise waruvuze ari mazina kuriya cyangwa ni arabandi bantu bumvise babivuga? Patrick Kimasa. Ntago njye nkunda kuyumva cyane. Kenshi nankunda kuba negeye itangaza makuru, nkunda kujya kure yaryo cyane. Ngira ngo mwana yibonye giye ntago ndi umuntu nyine yiberaho mu buzima nk'ubu buciye bugufi, nta bintu byo ku bya hejuru cyane umuntu aba afite. It is life. Kubera ko we are people who are supposed to die someday, we don't know. And anyway, na mambo yo kwiratira amakaro y'abandi cyangwa some other view like a convention center, like other things. So nibyo. Umuntu uzapfa ntago kwiye kwiyemera. Nta kintu bawiyemerana kubera ko burivu mwivura itaka murindi nk'abandi. So waba wiyemera n'iki se kandi n'icyo ugira. Ahubwo wakaba umenya gusa ko ibiri kuri isi byose ari bitizanye kuri wowe, iyo babashije kubivunikira ukabigira igihe gito kibifite access. Ariko ubundi nko kwiyemera se ubundi bimaze iki? Umuntu akwiyemera hano nangaha ari mwiza, afite beauty face, afite whatever, yakurasha ingara hirya kuri bike amatama agahita ashira, so bwa buranga iratanaga bugashira, agasigara we nka wenyine n'ubundi nk'uko yagombe kuba ari ko ameze, uko ntacyo yahindura mu mimerere y'uko ameze.
ni muri ubwo buryo. Umuntu witwa Yanga wavuze yuko ari umuntu wemera ibyo yakoze, nawe ni umuntu waje mu itangazamakuru nyuma avuga ko nawe mbere yagendaga arihunga. So ni we ubikomoraho cyangwa se ni systeme zanyu nk'abantu b'abasobanuzi, meze bite ko mutegera itangazamakuru cyane kandi rishobora kubafasha n'ubundi mukagera kure yaho muri? Itangazamakuru kenshi ntago dukunda kuryegera ko hari igihe bakoresha n'inyito ubu y'ibintu umuntu n'abatanavuze, ariko maze kubisobanukirwa naje gusanga mushaka subscribe kandi ntago nk'igihugu nk'iki twabura natwe kubaho uwo musada. Niyo abantu bareba ikiganiro bakoranye n'umuntu kikarebwa n'abantu 1000 cyangwa 2000 babiri gutegura inzira yo kukindi gihe ushobora kurebwa n'abantu 10,000 cyangwa 100,000 cyangwa miliyoni. Ariko pike biriya bintu hari abantu babikunda banavuga yuko biryoshya industry, umwe agiye aho akavuga ati ninjye mwami cyangwa se ninjye umwe rukumbi, undi akajya hari akavuga ati ninjye sogokuru wanyu, undi akavuga ni nka za beef zo mu muziki bavuga yuko ziryoshya industry zigatuma n'abantu bakomeza kunogerwa n'ibyo abantu bakora bakabatega n'amatwi. Wowe ukabusa nk'umuntu utabishyigikiye, urumva wenda biramutse bikomeje gutya atari bwo byagenda byagura industry? Ntago nigeze mvuga ko ntabishyigikiye kubikora, navuze kubikora byikorera. Ntago niyo mvuga ngo bishyigikiye kubera ko ntago ari gishyigikiye ibyo abantu bakora cy'ibyo badakora. Igihe cyose bazakora ibintu birimo umuco w'igihugu cyabo, ntacyo bizambangamiraho, kubera ko icyo twe tuba turwana no kugira ngo ibintu dukora tubikore mu buryo buzima. Niyo mpamvu mvuze ngo babandi babikunda bazashyigikira babikora, noneho babandi batabikunda bagaruka kuri twe tutabikora. Ntago rero niba munakubwiye ngo harimo only two things, there is only to be whether you become black or whether you choose to be white. Toranye kuba wirabura cyangwa kuba inzobe, akwera kuba umweru. Ubwo niba ushaka kwera rero urajya mu bera, niba ushaka kwirabura urajya mu birabura. It is where you choose, kubera ko those colors zose ziba ziri kunganya igipimo ku isoko. Iryo ayo magambo abiri ukunda kuyagarukaho no muri filime yawe, ariko uko byumvikana ntabwo yeruye, kuko iyo uvuga ngo ube white cyangwa ube black, icyo gihe umuntu ashobora kwibaza ese ndaba umukara ndaba umweru bimeze bite? Ni kubera ko bituma umenya ahantu ugomba kuba. Impamvu nkunda kuyavuga cyane ni kubera ko abantu benshi bakunda guhuzagurika muri iyi si. Abanyarwanda baca umugani ngo wambaye ikirezi ntamenya ko kera. So impamvu bagiye guca uwo mugani, ubwo ugiye kubaza nk'uwabikoze nuko aramaze kubona ko abantu bagira umwanya wo kwipfusha ubusa. Rero iyo ushaka kwirabura ubwo umaze kugira umwanya wo kujya kwipfusha ubusa. Rero ntabwo wabuze umuntu kwipfusha ubusa kandi utaramuremye. Ariko nanone hari igihe ajya muri side imwe akaza gusanga ya side ntago ari nziza, akajya ku rumuri. Kuko abantu benshi mu ijoro iyo bwije babwamaze kwirabura, abantu bose ngira ngo ubona ko wari wese ajya gushaka akavumo ke akajya kwihisha. Bwamara gucya abantu bose bakaza ku rumuri. Ubwo rero utoranye niba ushobora kuba uri injorojoro cyangwa ushobora kuba ugenda amanywa, you choose where you belong. Utoranye ugomba kuba uri. Umwuga wo gusobanura umazemo igihe kingana gute? Umwuga ngo umazemo imyaka 10 uyu munsi. Imyaka 10 ugereranyije igihe mwatangiriye muri iyo myaka 10 n'ubu ngubu ubitandukanya gute? Iyo twatangiriye nkangiye hariho challenge nini. Ko je natangiye kano kazi harimo ibigugu, ni ibintu burya tuba tugomba kwemera. Natangiye kano kazi harimo ibigugu, harimo abantu bafashaga akazi nkaho ari urugo rwabo, baranakurotira bashyiraho na senyenge, bashyiraho n'amawa. So natangiye akazi hari ibigugu, dutangira nari byari bigoye kundi umuntu wese ari gutangira. Amahirwe gusa bakajemo nyuma bagize manini, bagize amahirwe kubera ko je naje ntafite gahunda yo kubana. Kubera ko nanjye nemaze gufungurirwa inzira na bamwe muri babandi b'ibigugu n'ubundi bari bahari bayakuza ne banyeretse uburyo bakora kuri microphone. Ntago nayo mfite akazi, nayo mfite ubumenyi bwanjye ariko nta kazi mfite, so nagomba kureba imirimo ihari iri available kuri market nkaba ariyo nkora. Nabonaga ari ikenewe kuko nari nkeneye kubaho nta n'amafaranga nari mfite. Nakure mu buzima bugoranye bwatumaga kubaho byari bigoye, bitansabaga gutegereza kuzasaba guhaha kurindira kuzahabwa akazi, kubera ko ariko nigi. Nkurira rero mu bihugu bya Afrika hafi ya byose maze gutembera ko nagenze muri byinshi. Politike ya Afrika iracyafitemo akaboko k'abakoloni.
niyo wajya kwiga ibintu bya art science and politics n'ubundi usanga the same. Hari ibintu byinshi udakeneye guhindura uwo mwanya, kandi usanga hari ibyo udakeneye guhindura ubwo n'ibyo ukeneye gushyigikira uwo mwanya. Hari ibyo usanga byinshi bikeneye kubakwa, ugasanga rero nujya kujya gukora jeopards, kujya kubangamira ibihari, uratuma na bimwe bikeneye kugerwaho bitagerwaho, and then you choose aho ubona kuri bukora, ukabasha kubanza kubaho, wamara kubaho ukareba nawe icyo ugomba kumarira igihugu. Kumarira igihugu rero, kugira igihugu akamaro ntabwo ari ngombwa ngo ugiye muri politike. Uretse ko politike y'isi niyo utashaka kuyijyamo birangira n'ubundi accordingly ikurimo. Noneho rero ikurimo rero ukora ibishyigikira ibihari. Uyu munsi rero twe turi gukora ibishyigikira ibihari uko imirimo dukora muri imyaka 10 imirimo twagiyemo n'abandi bayikora. Uyu munsi tunze urubyiruko rwinshi, disc banners, abari aba street vendors. Pike, filime zawe ni filime zumvikanamo ibintu birimo cyane cyane kwiyubaha, kuvuga amagambo make kandi akwiye. Mu gihe wumva hari abantu usanga filime bajya ku ruhande bakajya kwivugira n'ibindi, filime ikaba yanamucika, ibiganiro bikamucika, kaza gusubiza inyuma. Ese buriya buryo ukoramo ni wowe wabuhisemo cyangwa nuko wabonye wenda ari bwo buryo abanyarwanda bakeneye? Naje gusanga kubera ko naje muri akazara abandi bagakoraga, baragatangiye n'ibyo ariko kukanoza byarabananiye. Rero buriya bintu by'abantu kuba uri kuvuga filime ikagucika, no kuvuga ngo ntago impamvu filime gucika ari uko wavugaga, ni kubera ko ubutazi ibyo urimo urakora. Ntago waba ufite ibyo uri kubaka ngo uvuge ngo icyubakwa ngo cyakunaniye, ngo uvuge ngo urimo urubaka urumwubatse, nacyo gihe uri maso. Icyo gihe rero uri nk'umuyede ko ibyo kubaka ubutabishoboye. So rero niba umuntu ari gusobanura filime ikamucika, ntago ari umusobanuzi. Icyo ni cyambere cyo kunese wasobanurira icyo abantu kandi umva byagucitse, icyo gihe gukora ibyo utazi. So ikindi kintu cya kabiri, biriya byo kwicara abantu bapozinga filime bayisubiza inyuma just because they not understanding what they saying. Ntago basobanukiye icyo bavuga. They doesn't know how to put language from language to a language. Ukuri ururimi rumwe mu rumwe urushyira mu rundi. So niba batazi ukuri ururimi rumwe muri rumwe urushyira mu rundi, nicyo gituma bagenda bapozinga. Ariko I can advise you, ntago ari n'ibintu bigize bigayitse, umuntu yabagira inama bakazajya bakora. Ariko n'ubundi nibyo bagiye bamwe bikura muri filime bajya muzo bashoboye. Ntago imise mbyibuka inama nari ngiye kubagira mise nibwo ko abo ngabo bari bose ntazi babikora, barahari ko nabasobanuzi nkanjye. Ariko ntago turi kuri level imwe yo gusobanura, kubera ko urumva n'ibyo bupfura nyine gike warivuze bagiramo, bye ntago nkigira. Which mean ko cyo nyine kingira umusobanuzi, kubera gusobanura no kugira inyabupfura. Ni muri ubwo buryo. Pike, uravuze ngo wenda abo bakora ibyo nti muri ku rwego rumwe, umuntu ashobora kwibaza ngo ese uri ku ruhe rwego? Yewe murambabarira gatoya, nari nkozwe n'akantu gato, ushobora gusanga ari nk'amacandwe ese turimo nikimeze. Urwego rwanjye ni urwo gukora ibintu abantu bakeneye, n'abandi yetse ntago bihakanye ko badakora ibyo abantu bakeneye, ariko je numva ndi ku rwego rukora ibikenewe. So rero ibyo bikenewe n'abamfollowing agewe, ntago bikene n'abatankurikira. So rero ku bantu bankurikira agewe ndi number 1. Ku bantu bakurikira abandi ntacyo ndicyo kuri bo. So ntago rero njya nikira hano ngo ndi mwiza ngo ku bantu bose, oya, je ndi mwiza kubemera ibyo nkora, bashima ibyo nkora, abatabishima ndi mubi kuri bo. Kandi isi n'ubundi ni yin yang, ni ibintu bibiri. It is only black and white. Niba if you're not white, then you're black. If you're not black, then you're white. So urumva rero I'm perfect where I am. Ndi number 1 aho ndi. Ikintu cyo kugereranya cyangwa comparison ntabwo cyemera? Cyo kugereranya abantu n'abandi ntago nkemera, kubera ko buri umwe wese afite abilities mugenzi we adafite, ntago nacyemera. Ko nkanjye impamvu mbivuze gutyo nkahita nkubwira ko the only two things in this world, ni kubera ko jewe nshobora kuba ari cyo nshoboye gukora ibyo mugenzi wanjye atabishoboye, ariko nayo ntashoboye gukora ibyo mugenzi wanjye ashoboye gukora. Ko niba gengira ikiyabupfura muri izo filime mugenzi wanjye akaba ntacyagira, ntago navuga ngo ndi bushobore kutakigira. Rero ntago nakwigiranye n'umuntu kandi neza ikiyabupfura muri we atakigira, kandi je ntazigira mbaho ntakigira. Ko mu ndangagaciro za kirazira za Kinyarwanda umuntu agomba kwiyubaha no kugira icyo kinyabupfura. Ariko abantu ko duteye, nanone nanjye am not perfect. Abantu ku isi nshobora kugira indurwe, abantu umuntu ashobora kugira indurwe kuko twaremanwe n'iyo ndurwe, nkaba nshobora kutumurongo,
ariko icyiza umuntu wese unkurikira ndabasabye uzabona nataye umurongo nayobye muzangorore kuko ndi umuntu wemera ko nshobora gukosa kuko niko isi iteye nakosa nagororwa nta na kimwe nakwanga ndi umunyarwanda ubona akorera amakosa yanandegera izindi nzego cyangwa akabanza akandegera abaturanyi ntago mbyanze Pike rero turaza kugenda tunagaruka kuri wowe ku buzima bwawe umuntu ashobora kumva usobanura akumva ko uri umuntu wize amashuri atabaho menshi cyane ashoboka akumva kandi kuri perfect mu cyongereza se wize amashuri angana gute ese mu cyongereza wowe wiyaminiye bingana gute kuko hari umuntu ukubwira ati nge rwose ku cyongereza aho wantegera hose ndi tayari nge ntago navuga ngo ndiyaminiye cyane duhere ku by'amashuri nge nize amashuri menshi ahubwo ntago nagiye ngira amahirwe yuko amashuri menshi nagiye niga nyarangiza kubera nakuriye mu buzima bugoranye buryo wiga amashuri utahirirwa na so na nyoko cyangwa uhirirwe na nyoko wanyu cyangwa bene wanyu mufite n'isano rya bugufi cyangwa usanga ari nk'imiryango yabihaye kera nayo numva imiryango yabihaye imana nta yari hari kwiga rero uri guhiga biragora niba ubonye umuterankunga umwe hari igihe utamubona ari uzahoraho imyaka yose cyane cyane kugira ngo uzige amashuri y'ikirenga wowe ushaka ariko nizampagije kubera ko nge nize ibintu bya nize art politics and science so mpugurwa ngira amahugurwa menshi ibintu bya mechanic nize mechanic engineering ariko nize mechanic automobile mechanic y'amamodoka mechanic automobile yes hanyuma niga n'itangazamakuru nize itangazamakuru ariko it was short course ntabwo byo na kubera reason is simple certificate nakoreye mu gihe cy'amezi nk'atandatu so rero nize byinshi bitewe n'ubuzima n'igihe nari ndimo hanyuma isi nayo imaze imyaka 10 iri kunyigisha nyuma yo kuva ku ntebe y'ishuri ni muri ubwo buryo mu cyongereza se wibona ku ruhe rwego ntago nge nakwibona ahubwo abantu bo bambona ku ruhe rwego kuko ngiye uvuga ngo nibona he ntago namenye aho nibona abantu nibo bazi ngo bambona he ahubwo abantu bo bambona ku ruhe rwego kuri giye kubera ko nagira indwara yo kwiyemera mba numva ari ibisanzwe hari undi muntu nyine bakumva ko yari nka maître yari nka mwarimu lecturer so somebody who can feel himself is a perfect more than any other ariko giyewe kubera ko icyongereza it is a foreign language it's not my local ntago ari ururimi rwanjye how can ni gute navuga ngo ni kirimi cyanjye 100% ntihana amanota kandi banyiracyo bahari so banyiracyo bashobora kumpa amanota cyangwa abandi bumva yenda ko nkigerageza ko ntago giye numva ko icyongereza nkizi banumva ko nkigerageza ururimi n'ikinyarwanda cyanjye navukiyemo ntago nkizi ijana kurindi icyamahanga cyo gute numva ko naba nyumva neza kugera kuri rwa rwego nzi kingana nk'icyo nize ntago murakoze yes good hari abandi basobanuzi wenda waba uzi bagenda bakoresha amagambo yo kwisingiza cyangwa yo kwerekana yuko ari ibikomerezwa mu mwuga murimo hakaba harimo abavuga ati ndi umwe kumubumbe ndi sogokuru w'abasobanuzi amagambo nk'ayo ese wenda ujya ugira umwanya wo kumva abo bagenzi bawe ndabumva ntago mvuga ngo numva filime zabo ariko nanazumvise nta cyaha kirimo uko nka filime za Yanga nazirebaga zarananye inspiraga cyane Yanga gisobanura filime ze nazikundaga ariko ntago ruvuga ngo nakundaga filime ze kuko ntago zarize nakundaga amagambo yashyiraga muri filime kuko yabaga ari amagambo yo gusetsa kandi nanjye nabayeho mu buzima budashimishije cyane rero kumva ko nayo kubona umuntu ushimisha ntago nari kubyanga hanyuma abo bandi rero bo bigira utumana duto abo ngabo icyo navuga nuko burya iyo umuntu afite umwanya wo kwivuga cyane nuko aba yarabuze umuvuga so rero ngiye ntago nafata time yo kubavugaho kuko nabo bafite umwanya wo kwivuga urumva ngiye no kubavuga naba ngiye kuwestinga time kandi bafite that time kugira ngo bo bivugeho so urumva rero ngiye nicyo numva nta bindi byinshi mbaziho niba yumva ko ari umwe kumubumbe
so yajya gutura mu isanzure nta kibazo cyakirimo akatura abandi batari ariko kugira ngo yivuge gutyo yifotoje hehe na hehe kutumodoka twabandi bakodeshe cyangwa batiye mu kanya waca muri quartier nk'izi zanjye ukabona murahuye ntacyo bimaze kubera ko utebaza ngo wa muntu umwe kumubumbe se ko duhuriye mu isayo yabaye ikizo guys ariko so niba bumva ko ari ko bameze I congratulate them barasa amashimwe ariko ikinyoma burya ngo kiratinda ariko ntago gihera kandi hari n'igihe n'uburiya kandi kantu gato nabonye nk'urugero niba umuntu ari muri stadiums yarimo arakina umupira amagori yose afunguye amazamu akaza yatera mu shuti ibumoso agatera shuti buryo rikinjira ni kubera ko nta garidi urimo nta defender urimo nta muri gataro nta urimo icyo gihe aba yumva ko ari umwe koko kubera ko n'ubundi n'umukinnyi mu kibuga so once they come some other competitor and that's a competition and then you know who going to win nibwo umenya ngo uri butsinde ninde ariko icyiza twe mu kazi dukora ko gusobanura ntago twaje gutsinda bagenzi bacu ubwo twaje gutsindira imitima y'abadukurikirana igihe nicyo cyanzanye abandi rero cyabazanye cyo kwirata no kwiyemera babigumane bagiye bamanuka hari igihe tuzahurira hazamuka ndebe uko bagenda so kuri icyo kintu rero ukikiriho hari abasobanuzi nagiye numva bavuga ati twebwe izi filime ewana tuba twivuganiye na ba nyirazo inganda ziba zarakoze aya mafilime zikaduha uburenganzira bwo gusobanura barabizi tujya tuvugana ese nibyo koko izi filime musobanura muvugana na ba nyirazo cyangwa n'inganda zizikora biterwa ntago ariko twese twavugana na ba nyirazo hari n'abandi nyine usanga ari akwiyemera ba nyirazo bataravuganye nabo ariko izi filime tubona nyinshi ziba ziri on public niyo makuru y'ukuri naguha so filime rero niba ziba ziri on public igihe zifite uburenganzira nk'uko nawe ufite ubwo burenganzira kuko zagiye on public zifite ba nyirazo bagusaba kutagomba guhindura amazina yazo cyangwa guhindura ba nyirazo abakinnyi bazo bafite uburenganzira nyamuntu muri icyo kintu nk'abagaragayemo ngo nubwo yagiye nk'umuntu ufite ubumenyi kuri filime so filime rero ifite uburenganzira kuri nyirayo gusa ahubwo bivuga ngo ufite uburenganzira bw'amajwi yawe wongeyemo yonyine abandi biyemera ngo bavuganye na ba nyirazo bajya kuvugana ntago nari mpari kuko ntago ndi umuvugizi wa ba nyirazo ariko ba nyirazo filime babaye nta claims bafite nta reclaim if they not reclaiming of any right abuse icyo gihe numva nta kibazo na kimwe cyabagera kuko the owner of the movie are not reclaiming of any abusing of their own right. Mbere yuko wenda tujya ku bikorwa byawe birimo igikorwa gishya watangije cya Fonda njya numva uvuga kampani 3 zifatanya kugira ngo zira filime zawe tuzibone turaje tubigeho mu kanya gato ariko ndagira ngo ubanze utubwire ibibazo byibuze bibugarisha muri industry yanyu ya translation tubwire ibibazo mufitemo bituma wenda mutageraho mushaka kugera. Ibibazo bya mbere urebye ntago ari ibibazo bya mbere ni kubera ko abantu baza muri industry yacu benshi ntago bazafite umurongo umwe icyo ni ikibazo kimwe nacyo nubundi it's need regulator nicyo kimwe n'ubundi n'ikeneye regulator ikindi kintu cya kabiri ni kubera ko inzego usa nkaho zakabaye zitwakira nyinshi usanga zisa nkaho zitatwemera ko baturwanya ko tuba ngo twamaze gukora ibyo bita abuse of the rights kandi izo rights no bari kuvugira nta muntu wabahaye in charge zo kugira ngo baze kuzikurikirana uko nta ariko wajya kureba nyine ku mategeko uko bwirwa amategeko ugakurikira ugasanga rimwe na rimwe ibyo bavuga rimwe no ukuri ariko byakabaye ukuri neza bikaba n'impamvu uko twese twicaye tukabigana bakareba undi n'akamaro dufitiye society kuko society y'abanyarwanda benshi turi gusobanurira ntago ari uvuga ngo twe twize kubarusha ahubwo ushobora gusanga badasobanukiwe ku kigero cy'uko bakwisobanurira natwe tubafasha rero bamwe muri twe n'ubundi usanga badafite that capacity ari ugasanga we ntago ukuramo umuntu ngo ntafite capacity kubera kuri kubibona kuko ntawaguhaye izo nshingano so we need the same regulator of watching, translating, regulator of selling, buying, the same regulator. Okay. Yes. Bike niye filme wasobanuye nawe ukabona irakuryoheye pe uri kwisobanura ku buryo iguhora mu ntekerezo ukavuga ati wow iyi filme uko nayisobanuye uko nayirebaga byari sawa cyane. Ya filme nakunze cyane na urebye ntago ari filme imwe n'eshatu. Nakunze serie ya mbere yitwa ya Odell Ballad yitwa American Odyssey. Nongera gukunda izindi filime rero zishekeje abandi banasize ko bazikunda zitwa The Hobbits.
Yeah, the Hobbits harimo za Lord of the Rings na za The Hobbits ya zose ni zimwe. Indi filime nakunze rero ni imaze igihe yitwa Calypso, yitwa Caribbean Pirates. Ya John Depp. So kubera John Depp nyine afite hari uburyo ari so characterized, afite many characters, so which I like him so much. Yeah, ni n'umukinnyi mwiza cyane. Rero nabiriya nk'abanyarwanda muri kwiga Muniru Ture Kabwana bamenya Mr. So base buri koko mugende mwiga izindi mwiga utundi tuntu dushya mwongeremo mwapudeting n'abandi benshi ntavuze abo bose banyakso n'abandi so batagira ngo waruwo nanze kuvuga so nabo bakobwa ba Queen ni bari bande mwese you have to change. Yeah, mu changing murebe any characters can fit you. So nibyo hari icyo banenga abo bose waruvuze. Ntacyo mbanenga ndabashima cyane ariko mu buryo bwa fiction movie bari kugenda babireka kubera ko bakurikiye amafaranga cyane kuri YouTube ya comedy, which means ko mind aho settings ari hijya ariko film industry irimo irangirika. Kubiri gukorera kuri YouTube nibyirunguka ndashima rwose n'abayikora kuko ni n'inshuti zanjye banakora neza ibintu bishimishije, ntago abantu bose bahora mu bintu bimwe bya fiction ariko nibashyira imbaraga nyinshi cyane muri fiction ari amafaranga bakuye mu bayazani nako ntibashyira imbaraga nyinshi cyane muri comedy kugira ngo bafiringe YouTubes ni inzira y'ubucuruzi ariko ishobora no kuba yanahagarara kubera ko ba nyirayo bayishinze ntago dufitanye contract zifatika, dufitanye contract ziri on air, which means ko niyo bazihagarika no reclaim the same, ntago dushobora kuri claiming. Munakore fiction movie guys zisoke muri festival so igihugu kimenyekane, igihugu kibonana gikora propaganda ya politique mu mafilime. So ni byinshi ariko the same regulator. Ubu rero twinjiye ku bikorwa byawe sinzi niba nabyita wenda za kompanyi ufite cyangwa company ariko twumvise ikintu cyitwa Fonda TV then turanayireba biriya bitekerezo byaje gute se politike ni ibintu byawe ufite gahunda ki? Ntago politike ari ibintu byanjye ariko ubuzima bwose ku isi burya ni politike. Kuba ku isi buri muri politike ahubwo no kumenya ngo politike nziza ni na politike mbi ni rero mu myaka ngezemo ndashaka kumusesenguza wa politike mpuzamahanga. Ntago ibyo rero undi muntu uzashaka ngo azabingire byo kubera ko isi nabwo bimaze kunyigisha byinshi. So I know the tricks behind the curtain. Nzumbanze imitego abantu bakina inyuma y'amarido myinshi cyane. Rero abo bantu benshi bayikina n'abantu nkatwe. Kuba wabwira abantu isuku niteye n'uburyo iri kugenda nta cyaha kirimo kubera ko n'abantu bazanye impinduramatwara ku isi bazanye impinduramatwara ishingiye kuba barabonaga neza ko ibyakorwa icyo gihe bitari byo. Nicyo kimwe nabwiye ngo ubuyobozi bwinshi bwa Afurika, ubutegetsi n'ubuyobozi buciye muri Afurika bwinshi burimo ka kaboko k'umukoroni, which mean ko umukoroni yaragiye agenda mu ishusho yo kuba adakubita abantu ikiboko ariko agaruka mu yindi shusho. So which mean ko ibyo rero bituma abanyafrika iterambere ryacu na n'ubu racyakomeza ridindire kuko nta bintu byacu tuzagira bidashingiye ku bitekerezo by'umukoroni. Ntago n'ubundi bitekerezo by'umukoroni tugiye kubica kuko nabyo hari byinshi bidufasha kuko na kino cyuma n'ubundi cyakozwe na wa mukoroni nikiri gufata amashusho the same ahubwo kumenya ngo twe bundi tuzamenya bino byose kubikora ryari. So ni muri ubwo buryo rero nakoze Fonda TV kugira ntangire mpe abantu ishusho ngari ku bibazo by'isi, ntangire mbereke ishusho imboni nyakuri ku buryo bashobora gutangira kumenya ibintu abantu basobanukirwe ko ntago buriya turakora ibiganiro byinshi bigomba kuba ari ishingiro ry'imbarutso. Mpamvu maze iminsi nari kwa uploadinga nandi gutegura uburyo buzima buzabutuma abantu tubereka amakuru ariko tukabereka n'ibinyamateka. So ko abantu benshi dukora inkuru nk'iyi nkuru gene turi gukora kubera ko ntago iri live, which mean mu kandi kanya ntagaza kuba ari amakuru yaza kuba ari inkuru. Uri kubyumva uzareba nyuma y'ikimwe ntago azavuga ngo ndebye amakuru abonye amateka ko icyo kintu cyamaze iminsi amakuru nari kuba live ako kanya niyo makuru abantu bose bari niyo mpamvu ubona nko hanze avuga ngo ni premium. So harimo araza abayeho umwanya ari muri ubwo buryo rero hari Fonda TV izajya ikora ibinyamateka ikora amakuru ibinyamakuru ariko byinshi bishingiye ku busesenguzi bwa politike mpuzamahanga ndetse politike y'imibereho. Igihe ntago nshaka politike y'ubutegetsi cyangwa ubuyobozi oya bazareka kubishyiramo uretse ko uzanshyira mu byo mbona nshoboye nk'ibi byo kuregulating ibintu byoroheje nabijyamo ariko hari izindi politike zituma abantu batanaryama ahubwo
His Excellency congratulations kubera ko ukora akazi rwose ntago uryama never sleep. So abandi bantu ntago babona the values ko His Excellency akora akazi. His Excellency President of the Republic Paul Kagame ufite imirimo ikomeye wanakoze ikomeye ntago ariyo nifuza rwose iyo mirimo I'm not ariko regretting some small issues zihura na rubanda cyane it's okay. Tukiraho kuri Fonda TV birumvikana ugiye guhishura ibihishwe wenda bitazwi n'abantu bose ariko hari ababizi. Ese ubona ari iki bizafasha abazabikurikirana bazagenda bareba urwo rukurikirane rw'ibyo biganiro byanyu? Ababizi barahari ahubwo kubisobanukirwa n'icyo kibazo kuko biba bafite n'ababikoze bafite n'impamvu baba barabikoze no kugira ngo habeho abantu kutazajya babona umuntu umwe. Hano dufite ikibazo mu itangazamakuru muri media ko umuntu umwe akora inkuru undi nagahita afata ya nkuru the same story agahita ikora copy paste agahita hinduramo gusa inyito yuko yatangiye no kwabishoje ariko ugasanga n'ubundi nawe ntago geze ajya kudiginga ngo go dig in deeper. Bandi benshi tukaba dufata amakuru menshi tuyakura kuri Wikipedia niyo is a source of the information. Rimwe na rimwe n'igihe twanayabona ayo makuru udashyizemo gushishoza ugasanga hano tugiye kwa feedinga n'undi amakuru y'ikiwandi. So rero mu buryo bwo kugira ngo ibyo ndimo ndakora kuri Fonda TV ni kugira ngo bizafasha abantu kwagura ibitekerezo bamenye neza ko kubaho ku isi kose gufite igituma umuntu akora ikintu. Nta muntu ukora ikintu adafite impamvu. Niba uyu munsi dufite coronavirus abayiremye bafite impamvu kubera ko ntago ari ni indwara karemano kuko yavuye muri P4 laboratory y'abafaransa bubakiye igihugu cy'Ubushinwa. Ariko ubundi munsi no muntu arimo arutaramenya naho yaturutse ukizi neza ngo yavuye ku isoko rya Wuhan muri Wuhan market kandi Wuhan market yabwira ngo iriza seafood ni ikigo gicuruza ibiryo byo mu nyanja seafood. Urumva Fonda TV ifite ibintu byinshi. Yes. Turi kugana ku musozo turagira ngo noneho wenda utubwire gahunda zawe ziri imbere. Fonda TV iraje nibyo gusobanura birakomeje numva nabwira abantu atariko ninde wababwiye yuko nge ntahari ndahari kabisa ahubwo mpari birenze. Ndagira ngo noneho uduhe plan zawe ziri imbere ubwira abakunzi bawe bamenya ati PK harahari koko afite ibingibi azatugezamo. Plan zanjye mfite nyamukuru za mbere nizo gukora abantu filime zisobanuye bakazireba ariko nkafasha n'abandi bantu bashaka kuzikora kuba platform yo kureba bazicururizeho kuko platform hano mu Rwanda ikunda kugorana iyo gucuruza filime cyane cyane zisobanuye ariko sizisobanuye gusa na filime nyarwanda platform yaziragoranye kubera ko abantu benshi biga iyo mishinga bakunda kwijyana mu ikoranabuhanga. Iryo koranabuhanga bakibagirwa ko rifite some requirements ariko ntibafate an experience yo kuranga ibigo bikomakomeye byagiye bikora ubucuruzi bwo kuri internet ku mafilime byagiye binanirwa bingana iki bagashaka kwigana ko babonye bikunda kuri Netflix ariko ntibakamenye ko Netflix it is owner of the satellite. Bafite satellite bafite database so bo bafite buri kimwe. Rero kujya kugura nabo banza kure bundi uragura nabo uri kugura aho ububiko ubundi abantu bo ugiye kugurisha bangana iki ku buryo bari bigurire kuri online. That's the first question. Rero abantu benshi bakoze project zira failing ariko nkanjye nyine za outstanding person iyo mbagira inama bango pike abantu wowe uri mu gasobanuye bana ariko bakiberwa ko ndi mu gasobanuye ko nashaka kubaho ahubwo biri abintu bari gukora ibyo mfite ubumenyi. Ariko ntago ubumenyi nyine ni ikintu utagenda ubwira umuntu ni ikintu bisanzwe nawe uzagikora kirebe. Ariyo mpamvu muri iminsi ngiye gutangira kumenyekanisha filime iri gukorwa muri Gihanga website ikaba ifite na TV kuri YouTube ariko nayo iracyari nshya ariko bafite filime yitwa My Day so ndashaka muri iminsi kuba marketing manager w'iyo filime. Yes, nirangira it is one of the project bizatuma n'abandi bafite project za feature movie bagaruka kuko ngiye kubereka how to marketing movie. So bamaze imyaka myinshi bakora filime they doesn't know how to marketing a movie. Ntago bazi filime kuzusabira kujya muri festival barabizi kuko bamaze imyaka babyikorera ariko ntago bazi ko to the maximum level. Icyo kimwe no bacyumve ntago mbagaye murabizi pe ariko muzi ibyo musanzwe mumenyereye gukora ntago rero umwanya wo kora ngo muvumbure ibyo mutamenyereye gukora which mean that is where I'm going to fit. Giye buri munsi fitting ahantu mbona ko abandi batarajya no muri filime zisobanuye naje nzanye ishusho ko nabonaga abandi batararigeraho ntago ruvuga ngo ntago bari bazi gusobanura bari babizi ku kigero cyabo no gukora filime zabo zikaba popular ariko ntago bari bazi ngo ni guteza ibyara amafaranga. Rero genje nabibyaje amafaranga ntago nabigaya nabibyaje amafaranga icyo gihe afatika. Rero uyu munsi nzanye ibindi byinshi
uzareba fondative azabona ibinyamakuru byinshi, ibinyamateka, so ubusesenguzi byose. Ubwo tuzakorana muri marketing strategy ya filime ye nk'iyo My Day, tuzakorana nawe. Ni filime nyirayo yari afite gahunda yo kuzaririsinga muri uyu mwaka, ariko nagira nkubwire ko namubujije kuzanigera mu mwaka utaha itaraba released, ariko ntabwo bizavuga kuba itari released on the public market, ntabwo bizavuga ko izaba itari gucuruzwa. Izaba iri gucuruzwa ariko itari released on the public market. Then curuzwe gute mu buryo buhishwe? Iyo rero niyo strategy y'uburyo abantu bacuruzamo filime. Kuko ibyo nibyo nize noneho, ibwo nibwo bumenyi bwanjye nshaka kwereka nyiri filime ko azagaruza ariko filime y'ikibitse. Nk'uko no munsi mfite indi filime maze imyaka 2 icuruza yitwa Cop's Enemy, yakinwe na Wema Sepeto, ikinwa na uriya bamwita Van Vika w'umunyagana, yitwa Cop's Enemy, ikinwa n'undi musore w'umurundi witwa John K. So John K yavukiye mu Burundi yakurira muri Tanzania. Iyo filime maze iminsi ndimo ndaye marketinga, ariko ntabwo irajya on public. Izajya bagwaye akazi. Nijye za on public ari gihe nyine bayishyize ku isoko. Ariko nubundi bacuruzwa ariko it's not on public. Rero ikintu mu kuba gicuruzwa kitarajya on public ni nkuko bagiye kureba amateka filime yitwa 13 Sins yakozwe 2014, iracuruzwa ahantu hose ku isi ariko it's not on public. Aribyo bimwe nakubwira ngo filime n'umuzungu atashatse kwiduha twe ntabwo tuyibona, kuko imaze imyaka 3 ari kuyicuruza, ariko nyirayo kubera ko ari igisamba adashaka gusharinga yahise ayigumana. So which mean ko ngo aramutse anayizanye nk'iyo filime najya kure ko ushobora gusanga ifite n'ibyo bita copyright claims, nyirayo afite uburenganzira runaka ari kurekuramaho. Rero zindi wese hari na nyirazo ufite uburenganzira ari kuzirekuramaho. Guys, nimukatubangamire copyright koko turaziza, ariko muramutse mubonye imirimo dukora ifite agaciro nabwo mwagira byinshi muhindura, kuko dutunze ingo nyinshi, dushimisha abantu benshi, turuhura ibitekerezo bya benshi, tunasobanurira benshi. Murakoze cyane rero Igihango TV. Niba nsezeye ngiye cyangwa hari ibindi mbere yuko usezera gato, reka tubaze TikTok ariko yihuse cyane. Pika avuga indimi zingahe cyangwa se yumva indimi zingahe? Pike rero yumva indimi nyinshi ariko akavugamo, ariko ngiye mvuga nyinshi da. Indimi zo muri East Africa hafi ya zose. Inyinshi ndazizi nka izi ngizi za Ukaterere, uhora wa kumubumbe muno. Izo ngizo ni z'igikuyu. Z'abantu aho hakurya bakamau na wanguyi, wangiki, na icyo ni igikuyu, cyo ndakirimo mvuga cyane uko nabaye muri Kenya imyaka myinshi naho nizi igihe kirekire. Ni Kigande nyine ndakizi, zo n'indimi za hano. Ikirundi ndakizi, cyangwa nuko gisa n'ikinyarwanda urakizi? Ikirundi ndakizi, ntabwo ari uko gisa n'ikinyarwanda. Nk'ubu nkubaje ngo soma rusose ntabwo wamenya ngo ni ibiki, nk'umwansi rutumbe, ngo naho umwansi arakabona yo nabonye. So urumva rero nk'ikirundi, ikirundi kuvuga ngo nk'ikirundi, none ni gute, ni impore mutama, ni impore. So urumva ikirundi hazamo akantu ko kurandaga gusa, ariko bakaba abarundi burya bafite umuco usa nk'ukomeye kuba ururimi rwabo rutaravangirwa nk'urwacu. Rero ushaka kugira ngo umenye usaba ngo ugendere ku mimerere y'ukuntu ururimi rw'ikinyarwanda rwari rumeze mbere. Hanyuma nkaba nzi n'igiswahili cyane nk'uko nzi ikinyarwanda. Icyongereza nacyo nuko. French nayo ndayumva ariko pronunciation ya French irangora, ariko nyine pronunciation urumva none French the same. Ariko nago nigeze ngira time yo gukunda kwiga French mu ishuri. Wasobanura se filime y'Igifaransa? Yes, nayisobanura. Nako mba nyumva neza, nta kibazo cyo kirimo nayisobanura. Muri izo ndimi zose uvuze ni uruhe rurimi uretse ikinyarwanda ruza kwisonga ku buryo uvuga ati urunguru rwose nirwo numva cyane nkanaruvuga kurusha izindi? Igiswahili n'icyongereza. Pike, wenda mu magambo make ni ubuhe buzima waciyemo bukomeye cyane kurusha ubundi, kuko ibiganiro dukora tuba dushaka no kwinspiringa abantu bumve ko umuntu ashobora kuva kure hashoboka akagera kure hashoboka. Navuye mu buzima bugoranye cyane, kubera ko gukura uri imfubyi muri iyi si udafite so na nyoko, udafite mushiki wawe cyangwa mukuru wawe, nta murumuna wawe n'umwe mufitanye isano. Nabo mufitanye isano ugasanga niba nka mama wanjye muto mukuru n'abana be nabo tutabana turi mu birometero 127 tutegeranye. Ni ikibazo noneho kubura ababyeyi waranababonye ukababura atari ubushake, ari abandi bantu bagutwaye kubera ko bafite amakimbirane
amakimbirane y'amoko wiciza amoko utigeze unashaka kuzayavukiramo bari ikibazo gikomeye rero urumva guys I come from far no I grown in hard way nakuze mu buzima bukomeye igihugu kiri kwiyubaka bakibohoje nabo bafite byinshi bibareba ntago ruvuga ngo giye nk'umwana n'igihe wari umwana wari wasizwe nta genocide igihe nyine hari abandi benshi bari bahari bari munsi yanjye bari bakeneye n'uburere kurenza gihe wari ufite imyaka irenze 10 so nakuriye mu buzima bugoranye niyo mpamvu nabwiye ngo nakiniga amashuri amwe sinayarangiza ariko gihe nyuma yo kubona ko abantu benshi nagiye mbana nabo ntago bareba cyane documents bareba experience rero experience nagize numva no munsi ramfashije kuko n'abantu benshi bafite documents n'undi zidafite akamaro bazifite uko bazifite ariko zidafite akamaro mu mibereho rero umva ubumenyi niyo kintu cya mbere buriya kingira akamaro rero umuntu wese umva ko yaba yaragize ubuzima bugoye numva adafite ubugoye nk'ubwanjye ariko afite ubugoye nk'ubwe ariko bitamubwira ngo ubwo buzima nabwo bumugire bumukoronize ataba umukoroni ubwo buzima ahubwo yego buryo agomba kubwikuramo kuko kunyura mu buzima bubi babikwereka ko bundi nta bundi bubi uzongera kunyuramo ahubwo bugiye kujya mu buzima bwiza kereka ahubwo ushaka kugira ngo ubwo buzima bubi ahubwo bugumemo ariko ibishaka kubwikuramo twese twabunyuzemo bwaratugoye ariko aha ngaha tugeze bituma umunyamakuru aza kundeba undakandeba ni kubera ko I fought to get out of that hard life nawe rero stand up fight out to get out that hard life yes nibyo ngibyo bike dusoza rero watunyuriza akantu gato mu tuntu wasobanuye buriya hari akaguma mu mutwe ubundi witunasezera abantu badukurikiranye ibintu bikagenda neza cyane akantu kanjye agakoryo abantu benshi banzeho ni okay right so turatangiye Peak Production the sound video label they are so there because everywhere we there that's all. Thank you. You are welcome my brother Igihanga TV please subscribe there on this channel and then every viewer is uri kureba igiye mu barenda bango uri kuraraba hewe uri kuraraba please kora subscribe so subscribe to this channel Igihanga TV 1 Gihango and then share and comment please thank you for your views okay murakoze cyane murakoze Pike